kimwe mu bibazo bigomba gukemurwa byihuse nyuma y'aya matora yo hagati muri manda narangira neza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari no kurangira nyuma yo gushyira abasenateri bashya n'abadepite mu myanya ndetse n'abaguverineri bamwe na bamwe muri leta zitandukanye mwihangana riteye ukwaryo muri iki gihugu ni ikibazo kigomba no gukemura impaka ndetse no kurangiza mbatsiko kuko ba Donald Trump nawe noneho yakongera kwiyamamaza akabashobora kuba nanone perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubutegetsi akaba icyo gihe yabugarukaho yemye nka Bibi Benjamin Netanyahu muri Israheli kuko nyuma yaho Donald Trump yabaye perezida wa 45 kuva mu 2017 kugeza mu 2021 akabuvaho ubutegetsi habumazeho manda imwe gusa ikintu busanzwe kiba gake muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika igihugu nawe yategetse mu buryo yihariyeho cyane butajyanisha byanze bikunze Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mahame n'amasezerano zimenyerewemo cyane ku bwa Donald Trump ubu ngubu nta ntambara ibiriho irwanwa hagati y'Uburusiya na Ukraine niyo yari kubaho ntabwo ibikorwa uko bigenda ubu ngubu kuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitari kwemera kuyigira mu ruhare aziyobora ageze no ku butegetsi nk'uko akomeza kubivugana none ngo nuko byagenda kugaruka kwe ku butegetse mu bihe bya vuba kugeza ubu ngubu byo birasa ariko nibigenda bimuyoyokana buhoro buhoro bijyana n'intambwe nawe akomeza gutera mu kuba yakwemererwa guhagararira ishyaka rye ry'abarepublikani akongera kwiyamamaza ubwo noneho hakaba hasigara kurewe irindi hangana rikomeye mu matora ibiva muri aya matora yo hagati muri manda byose nibimara gusobanuka neza yabigomba no kugira uruhare rukomeye cyane mu kugena aho politiki yose n'ahazaza hishyaka riri ku butegetsi ry'abademokrate na perezida Joe Biden bagomba kwitwara mu myaka ibiri iri imbere ari nayisigaye ya manda ye ndetse ahubwo no kurengaho ngaho kugeza mu yindi myaka itari mbeke izakurikiraho ubu rero ni nayo mpamvu amatora yo hagati muri manda bamwe batabuze kugenda bayafata nka referendum kuri perezida Joe Biden kandi binabaho kenshi cyane ko ari amatora arangira perezida atakaje imyanya myinshi mu bahagarariye leta zitandukanye mu nteko kimwe no muri sena icyo gihe bikurikiraho byose mwishyirwa mu bikorwa ry'ibyemezo na politiki nyinshi z'ubutegetsi biragorana cyane kuko imishinga yabyo myinshi yigishijwe mu nteko na sena icyo gihe byiganjemo abo ku ruhande rutavuga rumwe n'abari ku butegetsi ibyo barabitambamira cyane ibindi bakabitera ishoti ubutegetsi bugacika intege ibyo bikagira n'ingaruka zikomeye ku ishyaka riba riri ku butegetsi na perezida ubwe mu 2022 ishyaka ry'abademokrate ryagize ubwiganze bw'amajwi n'iminyanya mu badepite habaho no kunganya imyanya muri sena ariko ubwo abademokrate nabo bikamera nk'aho bahafite ubwiganze kubera ku icyemezo cya nyuma cyangwa se gice impaka zose ari vice perezida Kamala Harris ugomba kugishimangira ibyo kugeza ubu ngubu ni nabyo byoroherezaga cyane perezida Biden kunyuza ibyemezo bye na politiki kimwe n'imigambi y'ubutegetsi mu nteko na sena bigahita byemezwa bitagoranye cyane kubera ubwo bwiganze mu kubutakaza ubwo nabyo byahita bihinduka ako kanya icyo ubutegetsi bwe bwagerageza gukora cyose kikaba cyagiye bwaho impaka nyinshi cyane kandi mu gihe kirekire bimwe bikaba bitanaharenga bigateshwa agaciro ntibinafatweho umwanzuro ngo bibe byashyirwa mu bikorwa kugeza ubu ngubu ibiri kuva mu matora rero birakomeza n'ubundi gushimangira ko abademokrate barangije kwegukana n'ubundi bwiganze bari basanganywe muri sena nibo bagomba gukomeza kuyigenzura ndetse no mu gice cy'abadepite naho ibintu birakomeza kugenda uko byari bisanzwe nta gihinduka cyihariye na kimwe no ku mubare w'abaguverineri ba za leta abademokrate bakomeje kwegukana imyanya myinshi icyo ngicyo rero ubu ni ikibazo gikomere cyane Donald Trump wari wabishishikayemo bidasanzwe kuko yari amatora na yagomba kuvuza igifatwa nk'ifirimbi ya nyuma kuko yihaye hoke ko kwiyamamaza mu matora y'umukuru w'igihugu mu mwaka w'2024 kubura ubwiganze mu nteko ishinga amategeko nk'uko byari bitegerejwe na benshi ku ruhande rw'abarepublikani abirarushaho no gushyingura inzozi ze burundu zo kuba yakwiyamamaza Donald Trump biramukoma mu nkokora bidasanzwe no mu buzima bwe bundi hafi bwose mu bya politiki y'igihugu n'izindi nzozi zose yagira zo kugaruka kuba yagira imyanya abarizwamo mu butegetsi bwite bwa leta uretse no ku mwanya wa perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika imwe mu mbogamizi Donald Trump agifite kugeza aka kanya ikaba idashobora no gutuma yemererwa kwiyamamaza mu matora ataha n'ibirego byinshi yashyiriweho na komisiyo y'inteko imukurikiranye uruhare rukomeye mu mvururu n'imyigaragambyo yatumye abari bamushyigikiye ku bwinshi bigabiza inyubako ikoreramo ingoro y'inteko ishinga amategeko ku itariki ya 6 mu kwa mbere k'umwaka ushize iyo komisiyo iracyamukoraho iperereza n'ubu ngubu ikaba ikomeje no kugenda imuhamagaza no gutegura ahubwo ibirego bikomeye agomba kujyanirwa mu nkiko ibyo rero mu gihe cyose byaba bitarakurwaho kwiyamamaza kwe mu 2024 ntabwo byashoboka kuko atari na dosiye yoroshye akurikiranyweho ibyaha biremereye bihuzwa n'iyo dosiye birimo kubangamira demokarasi ya Kinyamerika ibyo ntabwo byihanganirwa ndetse no kurwanya inzego bwite z'ubutegetsi
n'ibyaha biremereye ku buryo ari ibintu byanahinduka bibi cyane kuri we mu gihe byanamuhama ko yabigizemo uruhare akaba ari nawe wenda waba yaratumye abo bari bamushyigikiye cyangwa se akabashishikariza kugaba ibyo bitero ku ngoro y'inteko ishinga amategeko urukiko ruramutse rubyemeje uko nguko bishobora no gushyira Burundi akadoma ahubwo ku rugendo rwe rwose rwa politiki n'inzozi zo kubarizwa mu nzego z'ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika wenda kitahita gikorwa akaba ari uko yajyanwa muri gereza gusa kubera nabwo ubudahangarwa afite akesha kuba yarabaye perezida ariko nabwo mu gihe ibyo byamuhama inteko ishinga amategeko yiganjemo abademokrate ntabwo yabura kugerageza kubumuvanaho ngo abe yafungwa kuko ari ibyaha bitatandukanywa no kugambanira igihugu yayoboye ubwabyo cyangwa se kugishozaho intambara yeruye. Waba utunze ibikoresho bya Apple ukaba ugihangayikishwa n'amashajeri apfa buri kanya? Hari amakuru dafite. iFix Technology Limited imaze imyaka irenga itanu ikemura mwe n'ibyo bibazo. Ubu tuvugana kanda www.ifix.rw bikemuka ako kanya. Ku bindi bikoresho byose bya Apple nta handi wabariza ni muri iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts. Muri aya matora rero yo hagati muri manda kuri we byari ibintu bikomeye cyane kuko yishyaka rya ry'abarepublikani rubasha kwegukana ubwiganze bunini ibyo byari gutuma ari nabo bagenzura inteko kimwe n'iyo komisiyo yayo imukora hiperereza noneho ibyo birego akabivanirwaho icyo ni ikintu yakomeje kwizera cyane kuko byari guhinduka nk'amarembo cyangwa bariyeri imuvaniweho kugira ngo abashe no guhita yiyamamaza mu matora yo mu 2024 nk'uko yakomeje kugaragaza ko abyifuza byeruye. Uretse kandi ibyo ngibyo byo kubi biri kuva muri aya matora binateye nk'ibicurubanza rwa Donald Trump kuri iyi ngingo hari n'ibindi byinshi cyane muri politiki zireba ubuzima ako kanya bw'Abanyamerika n'Abanyamerika kazi bigomba kugenwa n'aya matora ibyo birimo nk'amategeko yemerera cyangwa abuza abagore kuvanamo inda. Mu kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka nibwo abagore muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika benshi bakubiswe n'inkuba ubwo itegeko ryabemereraga gukura inda ryateshwaga agaciro n'urukiko rukuru kandi ari ingingo yari irambye cyane no mu itegeko nshinga ryabo. Ubu rero buri shyaka rifite imishinga yo gukora kuri iki cyemezo mu nteko ishinga amategeko nshya igiye kuvugururwa ni mu gihe kandi ubwijwi rizumvikana cyane kuri ibi byemezo bigafatwaho umwanzuro ari ryo ruhande rufite ubwiganze hagati y'abademokrate n'abarepublikani. Muri rusange n'abademokrate bashaka kubwo burenganzira bwo gukura inda abanyamerika kazi babugumana uko byahoze mu gihe abarepublikani bo ibyo ngibyo batabikozwa na gato abatwite bakaba bagomba kubyara mu gihe inda yabimaze kugeza mu byumweru 15 bigakorwa uko nguko hose muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyi biva muri aya matora mu buryo bwa burundu nko mu myanya y'abaguverineri muri leta za Pennsylvania, Wisconsin na Michigan harebukaho cyane. Icyo gihe y'abarepublikani bahegukana intsinzi byari guhita bisobanura ko amategeko yo gukuramo inda asubirwamo bikazirizwa noneho bikanarushaho kugorana cyane ku bagore gukuramo inda nyamara ho hose abarepublikani baratsinzwe. Sibyo gusa kuko n'ubundi biva muri aya matora byose hamwe ari nabyo bigomba kugena n'imigendekere y'ibindi byinshi birimo n'amategeko ndetse na politiki ku ngingo zihariye zitavugwaho rumwe kenshi kuko aba republikani binagaragazwa neza ko batsinzwe cyangwa se batabashije kwegukana ubwiganze bwari gutuma bigaranzura cyane ubutegetsi bwa Biden. Iyo babigeraho bagombaga muri iyi myaka ibiri gushyiraho andi mategeko akarishye ku bijyana n'abimukira bigakazwa kurushaho kimwe n'amategeko ajyana n'imikorere y'amadini ndetse no kurwanya ibikorwa by'urugomo. Nizo politiki Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari kwitaho muri iyi myaka ibiri igiye gukurikiraho bakanazifataho imyanzuro n'amategeko menshi muri iyi myaka ibiri igiye gukurikiraho igomba no kurangirana nayo na manda ya mbere ya Perezida Joe Biden. Nawe bamwe batabura no gushidikanya ku kwiyamamaza kwe muri manda ya kabiri kubera izabukuru n'intege z'umubiri batabura kwemeza ko zimugabanukana cyane. Ibyo byose bikanajyana no kuba ari mu ba perezida bazi imbere mu mateka yose y'iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kuba barageze ku butegetsi bafite imyaka myinshi cyane y'ubukuru kurusha abandi. Naho bwiganze bw'imyanya myinshi ubu ngo biri kugenwa n'ibiva muri aya matora yo hagati muri manda n'abademokrate bari kurushaho kubwegukana henshi cyangwa se nanone ahandi mibare ikagenda yiringanira bigashimangira ko nabo muri iyi myaka ibiri politiki zose n'ingufu abo bagiye kubishyira ku mategeko ajyana no gusigasira ibidukikije ubuvuzi kuri benshi cyangwa se bose uburenganzira bwo gutora ndetse no kugerageza kugenzura imbunda n'uburenganzira bwo kuzitunga mu baturage b'Abanyamerika imbunda zidasiba guhitana benshi muri iki gihugu mu bwicanyi butahasiba.
naho nubundi dusoza kugaruka kwa Donald Trump akaba yakwiyamamaza mu matora yo mu 2024 bitandukanye n'abandi bahoze ari abaperezida ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagatakaza amatora bakava ku butegetsi n'abasoje manda zabo benshi bo bahise bigendera bararekera abandi bariruhukira bahukira ku bindi bitari politiki n'ibijyanye n'ubutegetsi bita nko ku miryango yabo ndetse n'ibindi ariko Donald Trump we ntabwo ari uko nguko yavuye ku butegetsi n'ubwo ndaseti ibirenge akubita gatoki kukanda nemeza ko agomba kugaruka muri White House ahagize mu matora yo mu 2024 izo nzozi kuri we aya matora yo hagati muri manda yarushijeho kuzisenya bikomeye mu gihe nyamara nubwo ntaho kugeza ubu ngo bagaragara ku makarita n'inyandiko z'abashobora kuziyamamaza mu mwanya wa perezida mu 2024 ariko Trump afite benshi mu bayobozi bakuru b'ishyaka rye rya Republican bakomeza nubundi kwemeza ko igihe n'ikigera n'ibiregwa kuri kirangweho bikaba byakwigizwayo ari we byanze bikunze bazajya inyuma bamusaba kwiyamamaza n'abayobozi bakuru batandukanye mu ishyaka rya Republican benshi bo mu bice by'uburasirazuba ariko kandi ibyo birego kuri we biracyakomeje ahubwo n'ingufu nyinshi kuko n'abademokrate nabo bakomeje kugenzura inteko ibarizwamo n'iyo komisiyo imukoraho iperereza icyo ni kibi cyane kuri Donald Trump ubu ngubu utangiye no gushakisha ubundi buryo burimo kuba ari we noneho wahindukira ahubwo akajyana iyi komisiyo mu nkiko akayirega kumukurikirana binyuranije n'amategeko ariko ibyo ngibyo nabyo bisa n'ibizamugora cyane mu gihe anabikora atanguranwa n'amatora ngo arebe ko yakwiyamamaza aragowe cyane kuri iyi ngingo umuherwe nyakubahwa Trump. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi turabafatanya bikorwa kandi ba Positivo BGH turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagirana n'ibikorere ya computer z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building etage ya kabiri mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 27 cyangwa nanone kuri 0788 44 26 63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.